bijya bibaho bibaho rwose hoya sanini abirabura n'abirabura abazungu babyaye abirabura da nanjye narabibonye rwose abana babiri babira ntabwo ari bo nuko utarabona n'abashinwa bari kubyara abirabura ubwo rero nimba hari abirabura bapfirayo usibye ko abantu nyine original bari kugaruka abantu b'Imana bagomba kugaruka ariko umugabo yararize we imitsi irarega ati reka yewe uzi kugira buriya wasanga famiye yabo yanga abirabura Imana ikabaha kama murabarera urabicara hari umunayigeriya wabyaye umwana araza atuje akajya areba wamureba ukabona ni umuzungu tu wavutse muri Afurika navuga ni wa muzungu wemenya warakoze neza kugira ngo uvukire muri Afurika nta mikino cyangwa ibintu ni bibiri wanga abanyafurika none wavukiye muri Afurika nawe bajye bakwaga nk'uko bangaga abantu umva Imana yarabahari bereka ko ibintu byose bishoboka mbega abana birabura we muzungu yarasaze ariko imisatsi wabonaga ko ari imizungu ni uruhu rwirabura gusa uruhu rushobora kwirabura bitewe n'imiti babahaye cyangwa inkingo cyangwa n'iki bitari ibyo ubwo n'abirabura bapfuye bari kubyara none se ubundi abazungu benshi ubugingo bwabo ni abirabura bari batuye aho bose bapfuye nibo babayeho mu mubiri w'abazungu rero kugira ngo mumenye nuko umuzungu usanga ari wa muntu umubwiye iby'Imana arumva aba afite ubumuntu muri we nicyo kizakubwira umuzungu ubugingo bwe ko ari umuntu otherwise abenshi bava muri factory ntujye ubona ukuntu birirwa basimbuka umuzungu ajya hejuru y'itara agasimbuka akagwa hasi yavunika ukuguru nta kibazo nyine kubera ko ni hafu animals hafu human niko bameze n'izi nkoko turya z'umweru ngo n'ibiryo bya GMO nabyo ni hafu human hafu product ikibazo byansaba kuyigira ntabwo mfite ine y'ibijumba umva yindi y'ibijumba yikatagure uyitogose nirangiza ukiremo iyo ndimu n'ubuki biyuko nka bingahe ubundi niwo muti ndajya mu gikoni cyangwa se ufate jinja niba uri kubabara hano rero ntabwo nk'indimu hekenya jinja urayihekenya niyo umutwe byanze udafite ibindi bikoresho urayisya ukayishyira hano ku gahanga ukayifunga n'ishashi n'igitambaro ukaryama cyangwa bene ahagucya mu mitsi ariko kuyihekenya bivura njini nyine wagiza njini shahara konje noneho nyine bikambomba barahasimira urimo uravuga imbeho nanjye urayibuze ihita inkoraho reka nanjye niyambarira agapira nasibiye kurara ndi murongo aka ngaka mba narakajugunye n'umugati wawunciyeho watumye nkureka uwo umuntu azarya ibigati ariko i Burayi ibiryo byaho ni bizima namwe se musigaye babiroga sinabonye i Burayi mwishyura miliyoni uzi ko leta y'i Burayi yishyura miliyoni 120 ingahe z'amayero ubu numvishe ngo zigiye kugera kuri 300 ngo bimaze kugera kuri miliyoni 300 z'amayero ku mwaka mwishyura abamafiya b'isi miliyoni 300 ku mwaka kugira ngo ibyo batabiroga byiza pe urebye ukurikije imigati yaho ngaho ujye uyirya ni original abantu b'i Burayi mujye mwirira abantu njya mvuga ni abantu mutabi muri Europe naretse umugati oya umbasheri wanjye i Burayi ibiryo n'ibizimu ujye urya inyanya ahubwo ngiye nshaka umuntu azame imbuto nge zo gutera bitari ibyo nzajya kuzigurira muri Aziya kubona imbuto original z'ibiryo ni danje
ikindi imigati ntabwo ibyibushya, imigati ibyibushya ntabwo ari imigati, ni ibintu baba basizemo ifarini reka mbwize ukuri, njye nabaye muri Aziya barya makaroni n'udusupu buri munsi, nta muntu ubyibuha kandi ugira igisororo cyuzuye gutya kirimo amakaroni n'amazi n'utunyamukuntu n'ibiki byose, ntushobora kubyibuha. So kugira ngo uzabyibuhe, ikintu ngiye cyambyibushyaga ndi muri Aziya ni cocktail nanywaga, kuko ntanywaga inzoga ahantu hose najyaga yari cocktail zirimo ice, nibyo bintu byambyibushyaga. So umuntu rero kuza ngo amakaroni ngibi nibi, sinzi ibintu bibyibushya n'ibiriya bikirimu, nabwo ni ibi biryo by'abanyamerika. Ahantu hose hari ibiryo by'abanyamerika urabyibuha, nta nubwo biryoha. Mayonnaise ntiziryo, uzi wariye mayonnaise yo mu Rwanda? Mayonnaise yo mu Rwanda hano muri Kenya ntihaba. Hano haba mayonnaise urayirya ukagira ngo ni ya magi y'umweru bagukubitiye, utamenya ngo ni ibiki, ntiwanabimira. Ushaka kuzanga izina mayonnaise waha umuntu mayonnaise yo muri Kenya, ntiyazongera kurya mayonnaise. N'ukuntu mayonnaise y'Kigali iryoha. Uvuga ngo ni wumbyibusha ajya uko ngana uko. Okay, nukuvuga ngo chapati, imigati, nimba koko bikubyibushya wowe, amakaroni